Hi. Hi guys. Mumeze neza? Turabakunda cyane. Ni Cynthia na Rusaro nk'uko bisanzwe. Turagarutse. Kwirya. Tukirya nyine. Muraho Kwirya. neza, amakuru Kuri yanyu? kamera munagomba kwirya. Ndabasuhuje cyane. Cynthia se ntiyababwiye ko ari kuri ya channel yacu? Ya channel yacu kandi yanyu. Mwatubonye rero, turaje, turagarutse, nubwo ari umunsi tutanatinze cyane, ariko igihe cyose duhora tubakumbuye. Duhora duhari ku Umva, bwanyu. mbikira akantu kure cyane, ndaguhamagara ugashyize hariya mu ntebe. Kazana agake. Mbikira akantu. Ubwo ni Ndakubwira. agaki, mama? Wanyumvise? Shyira hariya mu ntebe, ndakubwira nyine, shyiraho ndakubwira. Aze kumutoteza. Atabona utuntu twanjye. Utu tw'utumanyeri. Utuntu tw'utumanyeri, yego. Umeze ute se? Meze neza. Uriyumva ute? I'm so so happy, happy. Ko wishimye? Ubu ndishimye cyane ku rwego mutabyumva. Uzatubwire ubundi ko udafite permis uba wiyumva ute? Ubundi ubayeho ute? Ubayeho. Ko nari maze Joshua, tubwire, ubayeho ute? Nkaho ubayeho ute? Uretse nta permis. Reka mbabwire guys, ntababeshye, nari nsinzwe aka Gatatu, imbwa nambwiye kabiri. Oya, ni gatatu. Oya, Imbwa wayibikiye. Oya, nakubwiye gatatu. Yesu, teze uvugisha ukuri. Yego, uyu mwana nambwiye inshuro ebyiri, none sinzi ubwo yayibonye uyu munsi. Yabonye uyu ni shoferi uyu munsi kuri atariki zingahe? 4. 4. Yabonye permis, none ubwo ayibonye ya nshuro yari yarambije yayishyize. Reka mbabwire suwe. Ubukozi inshuro enye. Inshuro enye nziza nziza nziza. Gusa nyine itariki mbona permis nzajya nyibuka nk'uko nibuka itariki yanjye y'amavuko, ko permis izuba ryo ku kibuga shubaye, izuba ryo ku kibuga nicyo cyane cya danger. Ukuntu umwarimu asa kwigisha, akakwigisha nk'akantu, wabona ubura nk'iminsi mike ngo ukore ikizami, akakuba nk'akantu gashyashya, nako umaze gutsinda inshuro nyinshi, akakuba nk'akantu ukumva ni nk'urufunguzo. Njyewe ikizami cyanguye muri circulation cyari bungore, rero nakize nimugoroba, kwa kuntu uvuga ngo ugiye kwihugura bwa nyuma, ntabwo mu gitondo nsubira mu modoka. Ako icyo Nawe kizami mwarimu sinzisubira yari mu modoka mu yambwiye. gitondo. Nicyo sha, umwana rero yabonye permis. Oya. Yishimye. Oya. Umva. Abantu muzi ririya zuba, uziko no mu mutwe twakoranye sha, nawe yarayibonye ya moto. Yari afite igikapu n'akandi kantu kameze nk'agafuka, aravuga ati: "Reka nayo iwacu Rusizi sha, ndayibonye, Imana ishimwe." Yayibonye. Yayibonye. Gusa none ya moto s'il vous plaît. Iravuna moto. Njye mfite Kuri gahunda, moto niyo mpamvu nakomeje zitwara nkiga pe. Manuel. Moto zikwitwara, ariko no ntabwo ikizami démarrage ya moto. Gushyira akaguru hasi, maze rero niyo mpamvu nakomeje nkakora muri manuel, ni ukugira ngo nzongereho indi permis nk'ebyiri, ya moto na D, kandi nzongereho D. Ushaka kuba motari? Wowe, sinshaka kuba motari, nshaka kuba abantu baba batwaye agasuguta. Ngo ni agasuguta. Umukobwa utwaye agasuguta, agasuguta, agasuguti. Scooter, ndashaka Scooter. kuvuga velomoteri. Okay, akavelomoteri, ka kamoto k'akavelomoteri. Scooter se? Uzi wambaye neza, wambaye igipantaro cyiza, ugakubita utukweto tw'utudeha, udukweto nyine twose wabonye dufunze, ubundi ugatwara moto yawe wayanirije, wigize gutya. Mbabarira, ya niyo yanjye nabonye gutangira njye nyitwara, bashaka bazanyandikira kamperi. Permis ziragira. Umva nyine, ngira urugendo rwanjye rwa permis n'izi modoka, noneho Nari nagiye nabyambariye guys. See the outfit, see the outfit, see. Si umwana rero yabyambariye ngo kugira ngo abapolisi namureba bavuge ati: "Akana rero ndabona Akato urabona kambaye neza, katugaye. Akana kambaye neza Katugaye imodoka." Permis gusa nyine guys, nta kimenyane kibara kuri permis. Nta kimenyane. Habe. Cyane. Kandi pe, utazi imodoka ntabwo baguha permis. Utazi imodoka ntabwo baguha permis. Permis. Kandi ikindi nawe, kuri igihe cyose natsinzwe, natsindishwaga n'ubwoba. Njyewe Umuntu wese abanza yikoremo urwa mbere na mbere, wumve ko ibi byose njyewe bisanzwe. Mbona permis niwo munsi wa mbere nari mfiteho ubwoba. Njyewe usika umunsi ntari mfite ubwoba. Njye nsinda permis niwo munsi wa mbere nagiye gukora permis nari mfite ubwoba. Ubundi ubwa mbere. Nari nzi imodoka, numva ngo imodoka iri ahangaha, ku buryo nayisobanuraga aho gasa imodoka warayizi. Si bitambayeho, bagiye kwambara ceinture. Utuntu tw'amafuta yo tugukora mu ikizami. Ndaje parking, mvugije ihoni, agize gutya, aje ko kureba, bareba gutya. Umva, shyiramo feri yamusohoke, nta mushoferi twatambaye ceinture. Yeee, awi, ndapfuye. Reba afande, koko urabona ntazi kwambara ceinture icyo ari cyo? Yafungutse, nta mushoferi utwara atambaye. Sister, ntabwo ceinture imukwira. Yarabonye n'abapolisi nyine bageraho baramureka. Inde? Arakora mu masandre. Yego. Ntabwo ceinture nyine yo muri turiya tumodoka imukwira. Yaravuze ati ntabwo imwira, narashaka ikuremo rimwe. Ubwa mbere agiye Nka fiyeri. Tara agaperime kiwe. Ahantu hagira amahirwe, ariko Mana, permis irashimisha. Gusa nyina amaze iminsi 2 numva afite ikizamini ejo. Oya, nanjye sindabyumva. Nayikuyemo. Nanjye sindabyumva. Cyakora Mana, yaravuze Mana. Mana, agiye gukora permis nta muntu n'umwe ubizi. Nanjye nkuko nta muntu Ati Mana, n'umwe ibintu ubizi. byambayeho. Nabahisha umuntu wabizi ni mama. Nta muntu n'umwe ngomba kubibwira. Akanagahamagaye naranye watuva. Nawe ariko nakwishyuye. Ndamubwira, ubayeho ute nta permis ufite? Ubayeho ute wowe? Ubundi bumva wuzi. Bayasa ni ishyari ryiza. Baryita Ariko ishyari ndakugira inama uvuga ryiza. ati ujye ucece kugira Nta muntu ubibwira. Ni ukugira ngo umutima turi kujya bajya babona. Naje gusanga ariyo mpamvu banaceceka, ari ukubera nyine. Babona amarira arimo arashoka, si umwana yabaye iki kandi watsinzwe agapermis ke? Noneho hari igihe umuntu atsindwa akata yiyamina imyaka ijya nk'aho nta kintu imubwiye. Yashaka imbabazi. Uwo aragenda akajya mu cyumba akaryama, akaryama akajya areba hejuru muri plafond. Irababaza ariko irashimisha iyo uyibonye. Imana yanjye, ni ukuri. Rero mushaka amapermis, rero mushaka amapermis. Ushaka permis, ntushobora kuba umushomeri ufite agapermis. Ushobora kubura akazi kose, waburirije, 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 ntiwabura n'uzajya utwara abana ku ishuri. Agapermis rwose afite. Joshua kubona afite ishyari, ko ufite Ko ufite ishyari. Ishyari nkawe wagiye gukora permis. Twabivuganye. Mva i Nyamata, cyakora uzahakorere. Nyamata hari Imana. Ni heza. Oya, ahantu hose uzihugurira uzahakorere. Njyewe rero navuga ngo wavuye hano ugiye gukora hehe? Nanjye Sinabikora. Gutega ngo ngiye gukora imaze nko Nawe yakoresha azakora inshuro 100. Gutaha umpinga. Nzaba nkorera inyama. Uri igitwe watsinze. Nko kuva i Rusizi watsinzwe, si wagera mu rugo. Birababaza cyane gutaha watsinzwe, wafashe Oya, none wibaze wafashe uvuye ku kibuga hoteli. Usanzwe umenyereye. Ubundi akamubwira, tuvugishe ukuri, ibizami byo muri permis ni formule. Niba wafashe formule ukaba wamenyereye ikibuga nyine, ukamenya ngo ndacangira ute, ngo uduformule utu n'utu, nta mupolisi ufite kuza kugutwika. Gutwika ibiki? Ariko undi baba bagutwitse gute? Oya, Ko wabeshya. Bakora ibintu Bakora ibintu bazi. nyine. Ntabwo baguhora ubusa. Ntabwo baguhora ubu. Ntabwo bishoboka. Nihagira umuza muri comment avuge ngo bamuhoye ubusa. Ntabwo bishoboka. Kwambara ceinture ni ingenzi ku muntu utwaye ikinyoteri. Umuntu noneho umuntu we bazize ikinyoteri, niyo bajya gutwika bakakuziza ikinyoteri, ujya uvuga ati murakoze, kuko baba barinze ubuzima bwawe. Uzi kujya gukatana imodoka? Njye nabonye impanuka yetewe n'ikinyoteri. Umuntu yaraje ajya gukata ku rugo, sibyo? Ajya gukata ku rugo ntiyashyizemo ikinyoteri. Undi muntu atangiye kugenda gake nk'umuntu ugiye gukata, amudepashije moto yari guturuka imbere, ibura ahantu ica, ibona yari gukata hano, ibona yari kugira uti ibikoze impanuka. Narababaye, ndavuga uyu muntu koko aba akoresheje impanuka kubera ikinyoteri. Ikinyoteri nyine, ikinyoteri ni nko kuvuga. Ubundi muri metero Kuba utazi 10, kuvuga nyine. Muri metero Nko gutwara imodoka idafite 10, ugomba ikinyoteri. gushyiramo ikinyoteri. Niba ugiye gukata muri metero 10, shyiramo Shyiramo ikinyoteri. ikinyoteri. Uri inyuma yawe abone yuko Hano ugiye n'uri gukatira, n'uri imbere abone ko ugiye kandi. gukata cyangwa ugiye kugenda gutya. Ikinyoteri rwose, umuntu bazajya bagitwikira, jya uvuga ngo barinze Ceinture ubuzima ni bwawe. ukurinda ubuzima bwawe. Uri kumva? Ikindi, kubwo wenda ngo amakona, ngo ibiki, ibyo ngibyo ni formule ugomba gufata nyine ukazi. Formule. Njyewe nta hantu izo nshuro zose yatsinzwe, nta hantu hamwe yigeze mvuga ko bandenganyije. Nta muntu wigeze undenganya. Sha, hari igihe bakurenganya. Nta muntu wigeze undenganya njyewe. Hari igihe nyine uba hari igihe ukora ikosa ukabona iryo kosa ryari kubabarirwa. Iri Riri kubabarirwa. Tubwire Mana ikosa yanjye. wumva ushaka gukora uri umupolisi wo ukatuba ukababarira umuntu. Njyewe hari umushuti wanjye batwitse, urumva yagiye yarimo arakorera hariya ku kibuga cyacu, aramanuka ari kuzamuka, ashyiramo vitesse ya mbere, agiye gukata nyine, wize ko umuntu akatira mu ya mbere. Agiye gukata kwa kundi uba ugomba gukatira muri vitesse ya mbere, arahindura vuba vuba, agiye gushyiramo vitesse ya mbere ahita ashyira muri point mort, ariko arabyumva ko ashyize muri point mort. Arangije ahita ashyiramo ya vitesse ya mbere neza, arakomeza aragenda. Agiye kuzamuka kuri T-cross, atamubwira ngo ntabwo uzi gushyira vitesse mu modoka. Byose urabizi neza ko nta munyeshuri wemerewe gushyira muri plein mollo. Ntabwo imodoka yahagaze. Urumva we, urumva iyo nta vitesse irimo, urakiseruka. None se urenda uvuga ngo wamwigishije ubusa? Hari umwarimu ejo yose wize, hari umwarimu wigeze ukubwira ko hari umwarimu n'umwe wigeze kwigisha plein mollo, usibye ko wowe warayigishije, nanjye ko yigishije mu modoka. Ndi kukubwira wowe. Ndi kuyumva, ndi muri kubyumva. Vitesse ya kabiri. None se kanwa umupolisi nyuma uzikira abashinzwe kureba niba uri kwangaje vitesse neza. Nyine ndi kubikubwira, hari ahantu uri umuntu muzima, uri umuntu ahantu hose yagendeye muri vitesse. Nanjye ndi kukubaza ngo hari ahantu hamwe wabize ko bashyira muri plein mollo. Plein mollo ntiwabimenye witwara imodoka yawe bisanzwe, atavuga ngo niyo ku ishuri. Urambwira mwamize kuvuga ngo bashyira muri plein mollo. Ese udashyira muri plein mollo uhagaze, ntabwo ushyira muri plein mollo? Nta mani, ntabwo ngo uko nayibonye. Ntabwo mbere yo kwishyura plein mollo. Ndetse plein mollo ntabwo iri mu modoka, ni ikintu gikoreshwa iyo uhagaze, ntabwo ushyira muri plein mollo. Umwarimu utwa kwigisha gupandura, niba ruri muri kabiri, gatatu, ugapandura paka ukahera muri rimwe. Nyine ndi kukubwira ngo Akoresha wahita kwijijisha. Iyo wumve. Ari kwijijisha, guys, ari kwijijisha, atabasha. Bagiye kubwira uwo munyeshuri yavuye muri kabiri arazamuka. Plein mollo wabibabarira, ni urugero, sibyo? Wabibabarira uri umupolisi, ibyo nta kibazo. Yego. Wabibabarira. Ntabwo Nanjye nabibabarira. Uretse ntabwo we urumva yashyizemo, nta nubwo umupolisi azamubwira ngo ukoze iki. Umva noneho nkwereke nanjye ikintu nari nzi neza ko ni urugero, uri kumanuka, urabizi ko bagutegeka kwangaje kugira ngo barebe ko uzi kwangaje amavitesse, paka wenda ukagera muri kane. Nicyo circulation Sibyo? ivuga. Niyo circulation ivuga. Ni Ni ukureba ibinyoteri. Ibimenyetso. Yego, sibyo? Noneho ushize muri vitesse ya kane, noneho bakubwira ati "Hagarara", sibyo? Urabizi ko muri iyi mihanda ya hano mu Bugesera ho ni ahantu hemerewe guhagarara, uhita uvuga ati "Ntabwo byemewe guhagarara", sibyo? Noneho uravuga ngo ntabwo byemewe guhagarara, ahise akubwira ati "Hagarara, nta kibazo", arabikwemeye nyine, kuko umupolisi asimbura ibimenyetso. Arangije ubwo noneho bari bavuze ngo twebwe bari batubwiye ngo ugomba kujya guhagarara bamaze gupandura. Mbwira ukuntu wapandura izo vitesse zose wageze muri kane, baravuga ngo "Hagarara". Ariko ntabwo akubwira ngo Wapandura hagarara gute? Ahangaha akubwira ngo nitugere wenda kuri uriya moto MTN turahagarara. Hoya, akubwira ngo nitugera imbere turakatira ibumoso cyangwa turakatira iburyo cyangwa turakata dusubire ku kibuga, sibyo? Bikakubwira, ariko mu gihe ari gutesitinga niba uzi gushira ku ruhande, ugashyiramo cya kinyoteri kijya ku ruhande, sibyo? Ukamenya ko hatemewe, arabiguteguza, arakubwira ati "Hagarara", ukabwira ati "Ntibyemewe guhagarara". Oya, ntabwo Akakubwira ati "Nta kibazo, hagarara". Ibyiciro ziriya tunga akubwira ngo wenda nimba ari hariya kuri Njye nanjye nyine uvuze ngo bw'icyo narinzi. Hariya kuri parikingi, akakubwira ngo hariya kuri parikingi turahagarara. Waretse Rimwe kwijijisha. ukajya ngo nese mbwira, wajya kubwira ngo ntabwo byemewe ibiki. Ndetse nakwereke muri uriya muhanda nyine dukoreramo circulation, nta hantu na hamwe hemewe guhagarara. Nta na hamwe. None se ngo nta hantu na hamwe wumvaga bakubwira ngo "Hagarara ku ruhande", akakubwira ati "Hagarara", wowe ukamanuka umubwira ati "Ntibyemewe guhagarara"? Nyine. Ibyo bamubivuga rero, imodoka itahagaze, ibyo kurya wapanguwe guhera kuri kane kugeza kuri rimwe. Nose gupangwa n'iminota ingahe? Nyine kamubwire, ugafata ukava muri kane ukajya muri gatatu, ukava muri gatatu ukajya muri kabiri, ugahita ujya muri rimwe. Cyane. Oya, ari kubabeshya, guys. None se hari ahantu haba hamanuka? Nzi ko uhita igihe Nyine hari ahantu kintu haba hamanuka, ubundi ahandi iyo uri gupangura, Come. iyo uri gupangura. Njye ikintu narinzi, reka nyikubwire, uretse ikintu narinzi ko Ntubyumve. ushobora guhita uhagarara nta kibazo, ugashyiramo ibinyoteri ugahagarara, warangiza Ubundi ugahita ushira kuri rimwe, ugahita ushira muri ushyira muri rimwe. rimwe. Ariko nabyo uwo muntu yari yabyanze. Umva nkubwire, ubundi kubera ko imodoka iyo iri kumanuka iba iri kwihuta, kandi iyo ari ugupangura ntabwo bisaba ngo ufate ka kariro ko gupanga. Hariya urapangura rwose, uhita ushyira mu kavuduko gakeya ugapangura vuba vuba. Kuva muri kane ugenda muri rimwe bigutwara iki? Si pédale ufata wihutisha vuba vuba? Oya, biragosha uri mu kizamini, ngo wibuke ko umuntu uri mu kizamini aba afite n'ubwoba. Byibuze cyokoze. Uba ufite ubwoba, ikindi ushobora no gukora ibintu ni naho havuye n'amakosa. Ukora ibintu uzi neza ko uzi, warangiza ukabikora nabi kubera ubwoba. Niyo mpamvu mbabwiraga muzirinde ubwoba, ni ukuri. Icya mbere. Nanjye cyose natsinzwe bwari ubwoba, ntabwo bwari Nyine. ubusa. Nyine uwo mwana ngiye mama nawe aramurenganyije. No, hoya. Aramurenganyije Hoya, hoya. ku buryo ki Hoya, wajya kubona se ukareba ibyo bagukorera. Hoya, nawe yarabonye ko ari amakosa nyine, ariko hari abapolisi biyenza pe, hari abapolisi biyenza. Komeza. Bameze iki se? Ndetse ntabakunenga no kugira. Sawa nyine, ubwo ufite kuba ufite permis, ntawe uzajya guhura nabo. Sinzakora izindi, siko ndi gushaka n'iyindi, ariko reka nceceke. Uri gushaka D? Reka, reka. F, F uzayimaze, ese wambwiye igihe uzakorera, ntuzakimwe kumbwira iyo ugiye gukorera. Nzabikubwira, ndi kukwereka ati dore yiyongereyeho. Hoya, kwajyaga kuba umugome gutya ngo mbega akantu toka shitani. Uyu mwana rero yagiye arampisha ngo nuko Mbese yamishe? Urumva arankorana, ariko nyine turashima Imana ko ubu ngubu turi abashoferi. Utabiwe umwuga nyamara ntabwo ndavuga ati umupasi iriya nzahita nakiserera nkubita. Zibeshye. Oya, nose uko nabibonye ntabwo nzongera gucenganwa namwe pe. Umva, gutwara udafite perimi, uravuga ati ampagarika nkomeza. Amagarika nkomeza mpita nkatira mu gahanda k'igitaka. Noneho njya Wanayivamo ukiruka. Noneho njya kuyifata ejo bundi itaranasohoka, nagiye nitwaye kandi ntayifite mu ntoki. Ariko ibyo nta kibazo, upfa kuba warandeka wifite muri telefone. Ntayo nari mfite. Kuko n'ejo nzaba ndi ntwaye. Oya, bagufata amazina. Nibashaka bazamfate ko batamfashe ntayifite. Nyine bagufasha bagwana ngo ni uko Nta ugomba kibazo. guteza iminsi 14. Komana, ariko kuki ukomeza kungirira ishyari? Ni ukubera iki? Ni ukuri, ahubwo inama nakugira, ejo uzajya kwishyura, urumva? Ngeze byambayeho, nari nzi ko wishyura ugahita uyifata, ndindira iminsi 14 irashira, ndagenda ndishyura, nshaka ngeze indi minsi 14. Yahira. Ariko ugiye kwishyura ubu ngubu wategeza iminsi 14. Wagira ngo utegereze iminsi 3, amanota akajya amanota akaba affiché, waba kuba affiché ugahita udeclara, ugategereza ya minsi nyine 14 irimo na ya yindi 3. Ni uburangare wagize. Njye nyine nari nzi ko ari 14. Oya, ni 3 kugira ngo amanota asohoke, aho kariya gapapuro niba ngafite, mana mana ye Yesu Kirisito, urakoze Mana. Umva, Imana icyubahiro. Icyubahiro ni icyawe Yesu, icyubahiro ni icyawe ibihe byose. Uri rubasha, uri rurangiza rwa burundu, umuye kuri cya kibuga, yuuu, mbega izuba! Usigasima abantu ngo batakubona. Ngo batakubona. Abarimu bahora bakubwira ati Yesu wagarutse. Ni abarimu mwe namwe muragisya. Abarimu bo ku kibuga ni ukuri kuma turabiyana. Nahuraga na mwarimu, hageze guhurira na mwarimu wanjye ahantu muri botike hariya mu mujyi, ngiye kwinjiramo Uhita umutsinda. bacuruzaga amavuta, Tumwitsinda. hari amavuta mu maperfume. Uhita umwitsinda. Ngiye kwinjiramo itancaho. Njye napostinze ntwaye ari nijoro, postinze ngiye kuri TikTok, hehe simbyibuka. Mwarimu kuri Snapchat atanyandikira, mwarimu wanjye: "Bite sente, wabonye permis?" Hati hoya, atambwira bana ndose mwigaragara barayibonye n'ubusigaye mbese mu ndasaza. Iryo joro nyandika, ndavuga ati kode hafi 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 hashoboka mu byumweru 2, nibwo nyine nibwo nihuguyemo, nari narasinye ko ntazongera gufata permis, ntazongera kwiga permis, numvaga nzasubira igihe ntazi. Kandi aravuga ngo wa mwana, ugenda ugera ujye kwiga, hari team nziza pe. Twari team nziza yo sha, ya team ni ukuri ko Imana ari nziza. Kora ni ukuri iki. Tinya suzi bya bintu bajya bavuga ngo twatangiye turi abantu 168, none démarrage tuhageze turi nk'icumi. Hoya sha, iriya team ni nziza cyane, ariko sinzi menya, ariko ntabwo ari ikibazo. Ni Oya. umugisha gusa Imana Oya. yavuze ngo vi. Oya. Aba ari vi, ni ukuri. None se nawe ntubona abantu bavuga ati shana byari bikomeye pe, ariko Imana yahantambukije. Umva, ndahaga. Ndi kuri ni ugukora bije ubu ngubu. Ndahaga pe. Murakoze. Murakoze guys, ntimwibagirwe gukora subscribe, share, comment and like, hanyuma mutubwire muri comment Tubarangire n'abandi bimeze bose bite. kwigisha neza. Tubarangire. Kandi Umwe mu yigishe ndamushimiye, ni umwe mwiza, avuga neza yitonze, ntago agutonomera niba ibintu byinshi nyine, ntago agutonomera. Hari umwarimu Akubwira neza. Hari Njye umwarimu wigeze kwigisha uvuga. T-cross ndinda niyo yahoraga itsinda buri munsi kubera ukuntu yize kuyimbwiraho nabi nyine, kuyifata mu mutwe birananira, ariko uwo mwarimu wanjye yanyigishaga Rugamba. Kudeshapo hari abarimu muvuga Urarenze. nabi mugatuma abanyeshuri kwigisha ntabwo ari ukuvuga nabi, mujye mubanza mwige umwarimu icyo ari cyo. Nyiri umwarimu ubundi agomba kuba Umwarimu aba ari yihangana. kwigisha, ntabwo bigisha ibyo umwana umunyeshuri azi. Mujye mwigisha neza mwarimu wowe hari umwarimu ubu nabamentioninga njyewe. Babarire. Ariko yigishije umuntu wanjye nkunda kandi nubaha, amubwira nabi, birambabaza cyane, bituma dushwana. Ariko mwarimu wanjye wanyigishije neza, uri umuntu w'umugabo, ikindi ngukundira bitewe na data, ndagushimiye nawe, ndagushimiye n'ubundi, ariko nje nyine kuri Rusange Cynthia. Kumushimira. Gushimire ni ukuri, muri abahanga cyane, ariko uzi ni nko kwigisha umwana kugenda. Gusha. Sibyo? Kwigisha umwana Ushobora kuba kugenda. uzi kudrivinga, ariko Ushobora kuriya ntabwo ari kubuza imodoka. Bariya abantu bose batwara babasubije mu kizami, atsindwa. Cyane cyane nk'abazibonye kera, iby'ubu noneho yatsindwa akavuga tuvuze. Ariko kuguhera kuri kona, parking, Parking, oya, circulation, T-cross, démarrage. Byonyine kukubwira ngo fata volant, bayifata gutya. Bafata volant gutya, baringaniza umuriro gutya, bakoresha ibinyoteri gutya, circulation ubundi. Abahanga. Circulation iragora kwiga, circulation baguhera kuri Murakoze cyane. Circulation. Rero reka tugende, twavuga byinshi ariko See you guys. Turabakunda cyane.